ugiye kuzigura iyi ngiyi ya S6 igura ibihumbi ijana na makumyabiri, mu gihe iyi S6 Edge igura ibihumbi ijana na mirongo ine. Uyu munsi rero twabazaniye igereranya rya Samsung S6 na Samsung S6 Edge. Tugiye kureba uburyo zikora, tumenye uburyo zigura, iyo wagura, kuko zijya kungana ibiciro, kandi zasohokeye umunsi umwe, zakorewe n'uruganda rumwe, n'amazina zijya kwitwa kimwe, usibye ko iyo ngiyo ni Edge ariyo yiyongeraho gusa. Twagiye tugiye kuzatsa, tumenye inyuma, turebe inyuma uko zimeze byose. Tutaratangira tugitangira nk'uko nimaze kubibabwira, tugiye kureba uko zikora hano inyuma, hano imbere ko turi kubareba zose zakubwiye na Samsung. Hano imbere dufiteho zose, dufiteho light sensor cyangwa sensor imenya urumuri, nyine kwa kundi uhamagara telefone igasa nk'izi mwishyize ku gutwi wawe, kuri uko ngira tu irimo. Hakabamo iyo nari mvuze ni proximity, sorry, noneho light sensor ni y'urumuri. Hakabamo n'indi ni proximity, hakabamo yitwa iyo nari mvuze niyo yitwa ni proximity. Hakabamo yitwa ni light ni wakundi biri uri mu rumuri rukeya, ukabona yongereye igabanyije nayo urumuri waba uri ku zuba, ukabona urumuri yongereye. Hakaba hariho kamera, hakaba hariho n'akantu ka flash hano, zose zifite fingerprint. Hano imbere urabona zose zijya gusa, zijya kungana. Ifite aka kantu kariho hano, nk'uko tureba twese hano, aka kantu kariho ahangaha ni infrared, ni akamwe gakoresha ucana televiziyo, ni infrared nicyo kamaze. Hano hariho mikrofone, aha niho hajyaho sim card kuri S6 Edge, aha naho wongerera volume, aha naho zigabanyiriza, aha naho hajyaho ekuteri, aha naho ucomekera. Ubona ko zose zijya gusa, zijya gukora kimwe kuko ni impanga zasohokeye umunsi umwe. Aha naho wakiriza noneho kuri 6 sim card zijya ahangaha. Rero tugiye kuyatsa tumenye uko zikora. Twagiye rimwe, kabiri, gatatu, dore ngizi zose zatse. Urabona ko S6 yatanze iyi ngiyi kwaka, iyi ngiyi iracyari gushyira ama application ku murongo, iyi yatanze 6 Edge kwaka. Katuyirindiye nayo turebe, nayo yatse. Urabona ko zijya kumera kimwe hano imbere. Kugira ngo ujye ukuremo n'urufunguzo cyangwa iki, urazamura gutya gusa ngiba ahanga. Tukikureba nazo rero ukuntu zihuta, tukompare turebe. Turahera kuri phone, rimwe, kabiri, gatatu. Urabona ko S6 iracyari kwihuta kuyisiga. Ujye kuri contact, urabona ko iyi iri kuyisiga. Ujye muri message, urabona ko iyi ni iri kwihuta kuyirusha. Iyo ugiye mu application, urabona ko iyi iracyayisiga. Ikindi ushobora kujya kuri kamera tukareba uburyo zikamera neza zose, rimwe, kabiri, gatatu. Urabona ko iyi ngiyi iracyayisiga amafoto yayo, urabona ko dore ngibi hano. Urabona ko amafoto iyi ngiyi niyo isa nk'ikamera neza kurusha iyi. Ikindi nakubwira, zose zifite gigabyte 32, zisukanwa na zifite gigabyte 32. Ikindi zose zigira ya application iriho ni Samsung Health. Iyo nubwo ubona hari igihe gishobora kudanwa ukabona ntabwo irimo, ariko Samsung Health ni imigufasha kugira ngo umenye uburyo waryamye, uburyo ubyuka, ikamenya uburyo wasinziriye, byose ikabikwereka. Ikindi nahita mbasha kukubwira, iyi ngiyi ugiye hano muri settings ngibi gutya, ukajya hano hasi kuri about device. Urabona ko n'uburyo urumuri screening igaragara cyane, ntabwo ariko iki ngiki ikesha hano. Iyo ugiye muri software information barabikwerekana, isi zose zifite marshmallow cyangwa android ya gatandatu ngiba ahangaha, bakwereka build number zazo ngibi gutya. Ikindi yakoreye na kupura bikubwiye zose, izi ngiyi yakoreye yari yakorewe mu Barabu, kuba ariho ijya gukora, ariko iri mu Rwanda ubu naho irakora nta kibazo. Ikindi tugiye nkubwiye ku biciro by'izi telefone ku isoko ryo mu Rwanda, ugiye kuzigura iyi ngiyi ya S6 igura ibihumbi ijana na makumyabiri, mu gihe iyi
S6H igura 140,000. Nujya kuyigura ugujye nyine witwajeje amafaranga. Ikindi ni telefone nabwira buri muntu wese nkwibutsa ko kugira dutere inkunga ikomeye wakanda subscribe ni inkunga ikomeye buduteye tugakomeza tugafasha umuryango nyarwanda ugasobanukirwa ibikoresho by'ikoranabuhanga uburyo bikora. Murakoze. Bari kumwe na Dawe.